Nongeye kuguha ikaze udahwema gukurikirana ibiganiro bya Kigali Creators hano muri Gameti. Rero uyu munsi nje kukwereka iyi application, ni imwe iri gutanga amafaranga abantu bose yabavugishije. Iyi Gameti rero, uburyo ki itangamo amafaranga ni uburyo bworoshye kandi bwiza kandi bwihuse, ku buryo buri wese uyikozemo mu gihe cy'iminsi 7 gusa yemerewe kuba yabikuza amafaranga atari munsi y'amadolari nibura agera muri 2. Uti se ibyo bikora gute? Hano harimo activities zigiye zitandukanye, ibikorwa ugenda ukora mu buryo bugiye butandukanye, buri wese ashobora gukora akabona amafaranga bitamugoye, ku buryo bumworoheye cyane. Rero uburyo bwa mbere rero bwo gukuramo amafaranga ahangaha, hari uburyo bwo kuza ukaba waza ugacollectinga izi reward uba wakoreye ku munsi. Ngira ngo urabona hano hejuru ahanditse collect, ukaza ugacollectinga izi uba wamayininze. Uburyo rero izi mining zikoramo, iyi ngiyi iraminingwa ku buryo bworoshye cyane, ukuramo amafaranga menshi kandi mu gihe gitoya cyane. Niba bakubwira ko ku isaha ushobora kumayininga izi gold 10, ngira ngo ndakakwereka ahangaha ku isaha, kuri hour ukaba wamayininga 10, ku munsi ukaba wamayininga 250, ku kwezi ukaba wamayininga 7500. Kandi nkaba nkwizeza yuko wemere neza, kandi yuko nkwijeje ko kubikuza ari idolari 1. Idolari 1 rero rihwanye na coin zinga? Rihwanye na coin 2000. Ibaze rero niyo mu kwezi ushobora kubonamo 7000, waba ufite amadolari angahe? Kandi ubwo ni wowe uri kumayiningira ku muvuduko wo hasi cyane. Noneho rero kuko hano byemewe no kongera umuvuduko, ndaje nkwereka uburyo ushobora kongera umuvuduko ukajya umayininga menshi ku munsi. Niba ubona aha hantu hari utu tuntu tw'utugift tugiye dutandukanye turimo hano, aha hose naho ushobora kuba wamayiningira, aha hose bikaba byakunda. Njyewe rero ubu ngubu mfite iyi robo imwe n'iri kumayiningira 150 ku isaha, kuko nabashije gukoresha ama bonus bampaye y'amagold 1000. Njye rero nakoreshejeho 500 ngo umuvuduko ungana gutya. Iyo ushaka umuvuduko munini, uraza ukaba wagura nibura 1000 500 ku isaha, ukabasha kwishyura amagold 1000. Ahangaha rero uburyo bikoramo, izi gold baba baguhaye za bonus, iza bonus baba baguhaye ziba ziri aha hejuru, baziguha ari 1000 ukimara kwiyandikisha. Aho kugira ngo rero uze utangire ugure umuvuduko ujye ukwinjiriza nyinshi, uraza ugakanda hano hasi gutya, ahangaha ukaza ugahitamo 500, kuko baba baguhaye 1000. 500 ya mbere nayo gufungura game, 500 ya kabiri ukaba ariyo wandikishamo, ukajya aba ariyo umayininga ku munsi mu gihe utarabona izindi hano hejuru, ube wabasha kuba wazigura undi muvuduko kugira ujye wakira byinshi ku munsi. Ni ukuvuga ngo iyi application nibwo igisohoka iracyatanga amafaranga menshi ku muntu uri tayari yemeye kwiyandikisha kugira ngo abashe kubona aya mafaranga. Kwiyandikisha rero ntabwo bigoye. Urinjira kuri link ngiye kugushyirira hano muri comment, ndetse kandi nyigushyirire no muri description, ugende ukandeho uze wiyandikishe. Reka nze nkwereke uburyo wiyandikishamo. Ni ukuvuga ngo rero iriya bonus baba baguhaye baba bagira ngo uyitangirireho, ariko numara kumayininga ukamara kugeza nk'izi zose dufite, ni urugero, urabona nk'izi dufite, ushatse kuzikuraho ukazishyira hejuru ukaziguramo undi muvuduko, wemerewe kuba waza ugakanda hano kuri collect ahangaha gutya. Iyo ukanze collect, izo ufite zose zihita zizamuka zikaza hano hejuru. Iyo zije hano hejuru, uba ushobora kuzibikuza cyangwa ukaziguramo indi speed yo kugira ngo ujye umayininga nyinshi zigiye zitandukanye. Nzagenda mbereka muri iyi videwo uburyo uzajya wongera speed, mbereke uburyo ubikuzamo. Indi videwo izaza ikurikiye iyi ngiyi nzakwereka uburyo turi kubikuza gusa. Ariko niba ubibona neza, iyi mining iri kumayininga gold nyinshi ku munsi, kandi ngewe urabona ko mba naguze kamwe konyine, ariko reba ukuntu ziri kwihuta hano hejuru ya collect, urabona ko zirihuta cyane. Ibaze rero uramutse ugejeje nk'1000 zose ukazigura, wajya ukuba kabiri ayo winjizaga ku munsi. Ahangaha wajya winjiza nibura nk'igihumbi ku munsi, mu minsi 2 wajya ubasha kubikuza amadolari yawe. Iyo ushaka kumenya rero uko babikuza, uraza hano hejuru handitse financial. Hano hejuru, reka mukwereke neza, urazamuka hano handitse financial. Ahangaha kuri finance, ukaza ugakirika. Wamara ukirika hano kuri finance, ugahita ubona uburyo bwo kubikuza. Hano barakubwira ngo iyo umaze kugera gold, ngira ngo urazibona hano, 2000 bingana n'idolari 1. Aya kuyageza ni ibintu byoroshye kandi mu mwanya muto cyane cyane. Ahangaha ni ukuba wagura gold, ukaba wabasha kuba wazishyira muri hahandi tumayiningira, handi ukagura umuvuduko. Ariko twe ntabwo dushaka gahunda yo kugura, icyo dushaka ni ukuzimayininga twebwe, ntituzigure. Ushaka kuzigura uzanyandikira umbwire uti: "Njye nshaka kuzigura," nkwereke uko ubigenza muri comment. Ariko niba ahangaha 2000 baduha idolari 1, kandi 2000 ukaba wabibasha kubikorera mu minsi 4, niba ku munsi ushobora gukoreramo 250, iminsi 2 aba ari 1000. Iminsi, reka nsubireho inyuma gatoya urebe neza. Niba ku munsi turi gukorera 250, okay? Niba ubibona neza hano barabisobanura, barakwereka yuko mining ku munsi ari gutya, ari 250, ngira ngo urabibona. Iminsi 2 biba bibaye 500, indi minsi 2 ikaba bibaye 1000. Urumva ko, sorry, mu minsi 8 nibwo wemerewe kuba wabikuza ukabasha kwakira idolari ryawe. Mu gihe ariko waguze iyi ngiyi, iyi speed yo kumayiningira kuri 500 kuri aya baba baguhaye ya bonus, ariko wowe ayo wakorera ushatse uhita uyaguramo speed, ukajya ubasha kumayininga nibura 1000 ku munsi. Urumva mu minsi 2 waba wabashije kuba wabikuza. Ni ibintu byoroshye kandi bishoboka cyane, kuko ngewe bifitiye ibihamya n'ibimenyetso. Guys, ndakwibutsa neza yuko niba ugize kuri channel ari ubwa mbere, kora subscribe, ufungure n'inzogera kugira ngo utazajya ucikwa n'ibiganiro bigiye bitandukanye. Kigali Creators ikwereka uburyo ugenda ukorera amafaranga online nta gishoro gusabye, ari telefone yawe ndetse na interineti. Guys, reka nkwereke rero uburyo bwo kuba wakoreramo amafaranga bundi butandukanye. Iyo uje hano hejuru handitse partner, ni uburyo bwo gutumira. Aha harimo uburyo bwa bonus. Ibi ni uburyo ukoresha mu gihe ushaka kuba wabasha kubona amafaranga mu buryo bwihuse cyane. Uje hano kuri partner, abangaba ni abantu ushobora gutumira. Njye nta muntu n'umwe ndatumira, urabona ko nta gikorwa na kimwe, ni nshyashya, nibwo nyifungura. Ndagira ngo tuyitangirane, nyuma y'iminsi 2 cyangwa 3 tubikuza. Urabona ko nta n'umwe ndemvayitinga, urabona ko hakiri 00. Iyo ushaka kwemvayitinga rero, uraza ugakanda kuri iyi copy y'aha ngaha ku ruhande, ugakora copy. Wamara gukora copy, ukaba watumira umuntu. Njyewe rero reka nkwereke uburyo ushobora bwo kuba wakiyandikishamo. Uburyo bwo kwiyandikisha rero nta kindi ukora, ngira ngo uraza hano muri hano mu aho twita muri description cyangwa muri comment, aho hose urasangamo link yo kuba wakiyandikisha. Ariko mwutsa gukora subscribe. Gukora subscribe rero, iyo uri kureba video, uraza ukareba hano hasi ku ruhande ahangaha, ngira ngo urahabona aha hari aka kantu k'akazogera, ugakanda aha handitse subscribe. Iyi subscribe iba yanditseho rero, uraza ukaba wabasha kuba wambona hameze gutya. Ngira ngo urabona ko subscribe hano iba imeze. Uraza ugakanda kuri subscribe hano kugira ngo ubashe kujya wiyandikisha, ujye ukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye umunsi ku wundi, utazajya ucikwa na kimwe. Ukongera ukaza ugakanda hano kuri like kugira ngo ino video igere kuri benshi kandi uyiheshe agaciro, niyo nkunga ya mbere tugusaba. Urahita rero umanuka hano handitse more. Iyo uri kureba video, uraza ugakanda hano handitse more, ngira ngo urahabona ahantu hari aka kajambo more, cyangwa se ukajyamo hahe hano muri comment ugakirikaho, urasanga link yo kwiyandikisha nayigushyiriyemo. Iyo uje hano muri more rero ugakandaho gutya, uhita uza ugahinga kuri page imeze gutya. Uramanuka hasi cyangwa se ukaba wazana none ugakanda hano handitse more nanone gutya ku ruhande. Urabona ko amagambo atararangira handitse more, ugakandaho n'ubundi ukamanuka hano hasi muri description, ngira ngo urabona link mba nagiye mushyiriramo. Uraza rero ugakanda hano ahanditse Gameti kuri iyi link nagushyiriye ahangaha, ngira ngo urimo urayibona, link ni iyi ngiyi. Iyo umaze gukanda kuri iyi link rero, nta kindi bagusaba, uhita ugenda ugahinguka ahantu hameze gutya. Ok, reka dukande kuri link turebe uko bimeze. Iyo ukanze kuri link rero, uhita uza ukagera kuri page imeze gutya. Iyo ugeze kuri page imeze gutya, uhita uzamuka hano hejuru. Ok, Kankwereke, uhita uzamuka hano hejuru, wamara kugera hano hejuru ukareba ahantu handitse "Create an account" gutya, aha hejuru handitse "Create account". Ubwo ugiye gukora, ugiye gucreate account. Iyo ukanze "Create account" gutya, bahita bakugeza kuri page imeze gutya. Guys, witegereze neza, reka duse nk'abazoomingamo kugira ngo uhabone neza cyane. Ugera kuri page imeze gutya, hano kuri login habanza, reka makwereke neza. Kuri login gutya uraza ugashyiramo izina. Izina ushyiramo, biba byiza wongeyeho nk'imibare 2 kugira ngo bazajye babasha kugutandukanya n'abandi bantu. Aha kabiri uraza hano handitse email, ugashyiramo email, hano ugashyiramo password, hano ugashyiramo ino mibare iri aha ku ruhande. Aho ni imibare uko iri aha ngaha, uraza ukayishyiramo hano bakubwiye ngo number. Urabikora gute rero? Uraza hano ugaclicka aha ngaha gutya kuri login, warangiza ugashyiramo izina. Ni urugero, reka dushyiremo, ni urugero wenda, reka dushyiremo gutya Kigali, Kigali. Tumara kwandikamo Kigali, wenda dushyireho 222 gutya. Niturangiza hano hasi dushyireho email. Nitumara gushyiraho email, okay, Gmail ngira ngo urabona ko twayishyizeho. Okay, sorry gatoya, email ngira ngo urabona ko twashyizeho. Hano ugahita ushyiramo password. Password reka nayo tuyishyiremo. Password tuyishyizemo. Noneho za number nakubwira, urabona hariya dufite 96667. Uhita uza hano kuri number ugahita ushyiramo iriya mibare dufiteyo, 96667 gutya. Warangiza ugahita uza ugaclicka hano handitse "Create account". Nuko ukoramo account, uhita kuri "Create account" gutya. Imaze gukora create account, bahita bakugeza muri account. Hano baravuga ngo email yakoreshejwe. Okay, twe twayikoresheje, ariko nawe ushyiramo email, wamara kucreate account kuriya uhita ugenda ukagera muri account yawe. Reka twebwe rero dusubizemo email yacu, dukore login, noneho ubundi then duhite twongera dusubiremo muri konti yacu kuriya bimeze. Okay, ukimara gushyiramo account yacu gutya rero, nta kindi bisaba, uhita uza ukemezamo account yawe ya nyayo, ubundi ukaba wabasha kwinjiramo. Umaze kwinjiramo rero ukagera kuri dashboard. Sorry gato, n'ubundi email ndabona batari kuyakira, ariko reka dusubiremo inyuma. Okay, tuza dushyiremo email yacu hano. Ngira ngo urabona ko tuhise twongera tukinjira muri ya account yacu. Ibikorwa biberamo nta bindi, ni biriya byonyine. Hano handitse "Winner", ni ababa babashije kuba bakoresha iyi application ndetse bakayikoramo amafaranga. Iyo ukanze kuri "Winner", bahita bakwereka abantu bagenda bayikoresha umunsi ku wundi. Hano muri bonus nabwo hari uburyo batangamo bonus, ariko hano urabona ko twebwe ntacyo turabona. Ugenda uzibona gake gake uko uyimaramo iminsi. Icyiza cy'iyi application, iri kubikurika kandi iri gukorerwamo amafaranga atari makeya. Nawe rero nicyo gihe cyiza ngo ube wabasha gukorera aya mafaranga. Ngira ngo nibyo by'ibanze mbaye mberetse, ibindi tuzagenda tubiganiraho gake gake. Ndakwizeza yuko nyuma y'uyu munsi, nyuma y'iyi minsi 2, nzaza nkwereka uburyo tubikuza. Guys, reka dusubire mu zindi video zacu tuzagenda dukora umunsi ku munsi, ku bukeye nuko bwije. Ciao ciao.